ko twageze aho Imana itangira ibyishimo kubera iki tutishimo ntabwo ushobora kwishimira ibintu bidakwirwa mu maranga mutima gufatwa ku ngufu nta ntibikwirwa mu maranga mutima nyine ni ikintu kibi kirenze kuba kibi iyo bibaye ku mwana muto munsi y'imyaka 3 cyangwa se munsi y'imyaka 5 bihita birema vide ikintu cy'umwijima mu muntu ntabazi neza wabimukoreye ntabazi neza uko byakozwe ariko bimusigamwo vide izakomezanya na ubuzima bwose kugeza abaye umukecuru ntushobora kugira ibyishimo byuzuye ntushobora gukunda umugabo ngo byemere uzarinda ubo muntu mukuru uhora ico kintu kidakwigo nyene mu maranga mutima nanganiriye nabo mbona dufite ikibazo dufite ikibazo kiremereye kuruta uko umuntu yabitekereza iyo urebye imitima yabo ukuntu ibishe ukuntu baba umva iyo ufashwe ku ngufu nareba gukuntu umwana kuri ribere ntaca kuramo ukabona umwana imitsi wayibara hano hari n'abantu bona bifata neza cyane atari uko ari atari uko bashaka gusa neza ahubwo ubona ari harafuka ikindi kintu agaseka adasetse ukabona afite igitwenge kitarenga hano ukabona yisiga ashaka guhisha ikindi kintu yambara kugira ngo hatagira ubirema rika bimubonye arashaka guhisha wa mubabaro uri hariye hanyuma iyo ageze ahantu noneho abawe akaba ari wenyine ahita yibwiza ukuri akavuga ati ndi mubi ndabizi neza uramutse upfuye uri muri ubwo buzima kujya mu ijuru byakugora Nguha ikaze ndagushimiye cyane wo funga iki kiganiro nizera komeze neza ugubwe neza muri Kristo Yesu kandi tukwifurije umugisha w'Imana mu mirimo yose urimo niba ari myiza ariko niba atari myiza turagusabira ngo Imana iguhe amaso y'umutima n'umubiri ubashe kureba neza ibikwiriye gukorwa n'umukristo nkawe muri iyi si turimo mu minsi kandi Bibiliya yita iminsi ya nyuma mbaha ikaze ndi kumwe na pasiteri ariko ntabwo ndi ngenyine uyu munsi ndi kumwe n'umukozi w'Imana Uwiringiye Imana Theogene uraho neza Domine twarabonanye duherukana umwaka ushize twongeye kubonana mu izina rya Yesu yego abantu bo bakunda gukurikiriza session turi kumwe na pasiteri bari bagukumbuye bari kugira ngo bumve niba ijwi ritarasigaye muri 2021 murakoze cyane twishimiye kubaramutsa ndetse tunaramutsa pasiteri nawe twaherukanaga nyine muri ya myaka murakoze cyane Imana ishimwe cyane pasiteri tubahe ikaze rero muri iki kiganiro tugiye kuganira nagira ngo Dominika twinjize mu kiganiro yego Pasiteri mbere ko dutangira reka tubanze dusenga Imana hanyuma dutangira ikiganiro cyacu nikaze musengesho Data mu izina rya Yesu uduhaye ubuntu bwo kuba imbere yawe turabigushimiye turabizi ko hahigwa amatwi yumva ibyo twumva n'amaso areba ibyo tureba abahanuzi benshi baguhanuye imbere yo kuvuka bapfa batarakubona ngo babirebaga biri kure ibyo biringizwa n'Imana ngo bakishimira ko arabagenzi nabimukira mu isi twegwa duhaye kuvukira ku ngoma ya Mesiya aho dushobora kumva umunezero w'agakiza tukumva ijambo ry'Imana tukabasha kubaho ubuzima Imana yishimira binyuriye muri iki kiganiro bane natwe uduhe ibihe byiza kubaho kwawe kube muri iki kiganiro mu izina rya Kristo Yesu amen Amen. Ikaze mwese ndabizi mwarimo dukumbuye muri benshi muri izi session dukunda gukora munyemeraho muri murambo ribiganza twakire pasiteri kuko tugiye kubana nawe muri session ndende cyane ariko uyu munsi by'umwihariko ndaba ndi kumwe na Uwiringiye Imana Theogene mvuga butumwa nawe ukomeye cyane turibize kumfatanya kuyobora iki kiganiro reka kubera ko Kristo ufite muri wowe akomeye nawe ubukomeye yego pasiteri mbaha ikaze rero koze cyane umeze neza ndashimira Imana ikaze cyane yego duherukana umwaka ushize muri izi session ngira ngo uyu munsi ari session tugarukanye shyashya nk'uko twari twabisezeranije abantu niko bimeze hanyuma ntago turi bwirwe tukuvuga ni Pastor Désiré Habyarimana dukunze kubana mu ijambo ry'Imana impuguro ubusesenguzi n'ibindi byose bishingiye ku ijambo ry'Imana gusa uyu munsi tugiye kuvuga ku bintu bigera nko ku 10 ariko bitabasha gukwirwa ngo mu maranga mutima y'umuntu ibintu kuki bidakwirwamo urakoze cyane mbere yuko tuvuga ibyo bintu reka tubone tuvuge ko
imbere yuko umuntu akoresha yarabayeho neza nta kibazo afite akoze icyaha kizana n'ibintu bibi byose tureba ni cyane ico caza ibyo bintu bidakwigwa mu maranga mutima nagira ngo nibusa badukurikiye ko atari ibyo bintu si by'Imana ntiyabiremye ni ingaruka zica niyo mpamvu bidashobora gukwigwa mu maranga mutima yacu nuko si byaremwe bango byakuruwe no gucumura kumuntu yego hanyuma ku muri iki gihe biba bisaba kumenya ukuntu uri bubeho bihari ariko ntibikwigwamo mu maranga mutima yacu ntibikwigwamo iyo bikubayeho biba bizakugira ingaruka z'igihe kirekire bishobora no gufata igisekuru cyose ni ibintu bibi iyo tuvuze ngo ibintu bwo uyu munsi turavuga kimwe ariko tubwira abantu ko ni session y'uduce dutandukanye uyu munsi turaza kuvuga kamwe turavuze ati ibintu bitabasha gukwirwa mu maranga mutima y'umuntu pastor maranga mutima ni iki maranga mutima ni agace kari hagati y'umwuka n'umubiri kagizwe n'igice cyitwa ubugingo mu bugingo habamo ubwenge kamere y'amahitamo n'amaranga mutima amaranga mutima ni ibyiyumvo bishobora kuba byiza cyangwa bibi bitewe n'icyo umuntu yahuye naco amaranga mutima aba muri ako gace kitwa ubugingo hanyuma ibyo tuvuga abadukurikiye batagira ngo biri biblike abatesalonike ba mbere 5:23-24 aravuga ngo Imana y'amahoro ibeze gose umwuka wanyu ubugingo n'umubiri birarindwe bitazabaho umugayo ubutumwa bwuzuye bugomba gufata kuri ibyo bice byombi abantu batuzaniye iyobokamana bashobora kuba barihutaga batubwira agace kamwe kitwa umwuka nako ntibakuzuza neza ntibatubwiye gukira kuzuye muri ibyo bice byombi rero twe turavuga ku gace kitwa ubugingo nanone mu gace kitwa amarangamutima mbere yuko dutangira ngira ngo dufatanyije ati wo ndabona hari ikibazo agiye kukubaza ari kwegeranya izi sessions z'utuduce twose tuzavugaho intego nyamukuru Imana ibigushyira ku mutima ngo tubibwire isi ushaka ko abantu bumva iki ushaka ko abantu bazasigarana miki muri ibi byose bazumva kugira ngo haba ku uyu munsi n'utwo bazakurikira bamenye inyungu bazakura mu muri utuduce twose ntaravuga ku nyungu reka maze mvuge ko ibibazo duhura nabyo mu isi ni rusange mu bantu niko bibiri ivuga nta kigeragezo kita rusange mu bantu niba dupfusha n'abandi barapfusha niba duhemukirwa n'abandi barahemukirwa ibibazo birasa hanyuma kumenya ibi tugiye kuvuga bizagufasha kumenya ukuntu uri bubyitwaremo igihe byakubayeho cyangwa se uburyo ushobora kubikira niba byarakubayeho kuko ingaruka zo nubwo tuza kuzigarukaho ntizireka kwigaragaza iyo umuntu yahuye n'ikintu kidakwigwa mu maranga mutima bizamugiraho ingaruka ziremereye bizagaruka ari uburwayi bishobora kugutuma ugira uburwayi bwo mu mutwe bishobora gutuma uhura n'ibintu biremereye cyangwa ukaba utanezerewe agakiza cyangwa se urugo rukakubihira kubera ko wahuye n'ikintu kera kidakwigwa mu maranga mutima yawe bigituma ufata bimwe mu byemezo kandi nyamara bikagira ingaruka ku buzima bwawe cyane rero abadukurikiye nagira ngo mbabwire ko ireka ntange nk'urugero rumwe gusa kubavuga igifaransa hari indwara yitwa AVC stroke ni kimwe mu bintu birimo kwica abantu ku muvuduko uri hejuru utekereza ko biterwa n'iki ni ibintu yashatse kwinjiza kandi bidakwigwamo bikarangira imitsi turitse aho rero no hari ikibazo gishobora kukubaho ukijwe cyangwa udakijijwe aho nicyo kibazo cyanjye nendaga kubaza ku bakristo se ubwo birabareba ko umwami wacu ari we karuhura aha ubuze ikintu cyiza akwiye kuturuhura mu bice byombi mu mwuka ubugingo n'umubiri iyo usomye Yesaya 61 haravuga ngo yaje kuvura imvune z'umutima gukira ibikomere n'agakiza ka kabiri batubwiye agakiza kamwe gakiza ibyaha gusa ariko ntibatubwiye n'uburyo inzira umuntu anyuramo kugira ngo akire imvune z'umutima pastor ukiraho nkawe umushumba mukuru ufite amakuru kuturusha kuba batarabitubwiye nuko batari babizi cyangwa n'umwanya mutike bari bafite
byombi kuko bigaragara ko ntibaramwe ngo bahemukiye abantu kuba batarababwiye ngo basigeye babwiye ibyo byose ngira ngo byari kugabanya ingaruka cyangwa se biri ku buyu munsi yewe ntekereza ko baduhaye ico bari bafite kandi bagize neza bishobora kuba ntacu basize inyuma ariko bibira bavuga ngo kuri dusohoyemo abari ko tugenderamo byo tuho turabwira su bundi butumwa no ubutumwa bwanditse mu ijambo ry'Imana ahubwo dukwiye kubwakira mu mwuzuro wako reka ngo nk'akandi kagero tuzagakoraho amasesiyo yandi menshi azakurikiraho abantu benshi twakiriye Kristo nk'umukiza nitwamwakira nk'umwami w'ubuzima bwacu tuzavuga kwakira Yesu nk'umwami ico bivuze uduce akwiye ku umwami watwa reka mbabwire ko ngiye nyine maze imyaka myinshi mpagarara imbere y'abantu twagiye imbere y'abantu ukabona bafite ibyishimo bike kandi bari mu rusengero ukibaza ko twageze aho Imana itangira ibyishimo kubera iki tutishima ntabwo ushobora kwishimira ibintu bidakwirwa mu maranga mutima biba bifite ico byagutwa kimwe mu byo bigutwara harimo ibyishimo harimo amahoro kandi ibyo ni ubutunzi bukomeye ku muntu ikindi urebye intambara duhorana mu matorero biriya bintu byose bishingiye ku mutima ukomeretse turagira ngo rero mu twinjize neza mu kiganiro kuri ibyo bintu tuzaba tuvugaho niba bishoboka muraduha ingero hanyuma tunaze mutubwira kucyo turi buganire uyu munsi mugiye kuvugaho murakoze uyu munsi tugiye kuganira ku gufatwa ku ngufu nico ca mbere duhereyeho mu bidakwirwa mu maranga mutima uyu munsi turavuga ku gace gusa gufatwa ku ngufu nta ntibikwirwa mu maranga mutima nyine ni ikintu kibi kirenze kuba kibi no kurimbura ubumuntu ubundi genocide no gufatwa ku ngufu byose ni kimwe Pastor uku gufatwa ku ngufu nagira ngo wenda dufashe abantu kumenya neza kuko harashobora kugufata ku ngufu akwambura ibyawe harashobora kugufata ku ngufu agukubita harashobora gufata ku ngufu agusambanya gufata ku ngufu tujye kubwira abantu nokuri no gufatwa ku ngufu ku gusambanywa yego akenshi bikunda kuba ku bana bato n'abakuru n'abakuru nabo bibaho cyane cyane ubigitsina gore nibo bikunze kubahubwa abakobwa n'abamama ariko n'abahungu bisigaye bibaho ni no gusambanya ni ikintu iyo bibaye ku mwana muto munsi y'imyaka 3 cyangwa se munsi y'imyaka 5 bihita birema vide ikintu cy'umwijima mu muntu ntabazi neza wabimukoreye ntabazi neza uko byakozwe ariko bimusigamwo vide izakomezanya na ubuzima bwose kugeza abaye umukecuru ni ikintu kibi kirenze kuba kibi ntushobora kugira ibyishimo byuzuye ntushobora gukunda umugabo ngo byemere uzarinda ubo muntu mukuru uhora ico kintu kidakwigo nyene mu maranga mutima ni ikintu kidashobora gutuma ugira umunezero wuzuye iyo wibutse ko byakubayeho ni ibintu biteye ubwoba noneho rero aho birenga kuba bibi na niba mwarakurikiye ripoti ya RIB ivuga ko kese bakiriye z'abantu bafashwe ku ngufu kimwe mu byo bavuze cyambabaje nuko abenshi bafashwe ku ngufu nabo bafitanye isano y'amaraso noneho biba bibi kurutaho bituma umuntu abaho yaritereye icyizere adashobora kugira ibyishimo adashobora kubaho yishimiye kubaho hanyuma byafekta n'agakiza bene abo ni babandi bafatwa na ba papa wabo ngo batonto banko bari mu rugo bari hafi aho ngaho babandi umwana asanzwe yizera mu rugo atarazi ko babimukorera hanyuma bigahumira kumirari nuko mu karere k'ibiyaga bigari birasa nkaho sexualité imibonano mpuzabitsina nako abagore n'abakobwa barasa nkaho ari ibikoresho byo kunezeza abagabo kubuye iyo byabaye ntabwo bamva nta gitangaza kihari bishobora no kubaho mu muryango bagahishira uwakoze ibyo bakabumvikanisha bikarangira bityo nigeze gukora amahugurwa y'abakobwa babyariye iwabo icyo gihe sindi buvuga karere na n'umurenge ariko twafashe umurenge umwe ugizwe no ni n'imidugudu 33
uwo murenge hanyuma dufata mwitatu gusa tubona mwe abakobwa 70 bavyariye iwabo imidugudu itatu abakobwa 70 bavyariye iwabo nanganiriye nabo mbona dufite ikibazo dufite ikibazo kiremereye kuruta uko umuntu yabitekereza iyo urebye imitima yabo ukuntu ibishe ukuntu baba umva iyo ufashwe ku ngufu umujyango uhita uguca yego ubabaye ikirara hanyuma n'idini ritari guca hera ku idini niryo ribanze umuryango wafata afata ariko idini ryo ri urumva hanyuma uhita ubika ikibazo muri societe uhita utekereza ubukene uwo muntu agira aho umwana amugwariraho amavunja cyangwa se aka inzara ikamwica nareba gukuntu umwana akuru ribere ntaca kuramo eh ukabona umwana imitsi wayibara hano birenze ibintu bibi none ugahita wibaza uyu muntu azava nk'umugore ameza ate umwana se we namara gukura uwo mwana uzakura utazise kandi birumvikana mama we azamubwira uko uko process byagenze nyine yego hari ibibazo byinshi abantu bahura nabyo kubera ico kibazo cyo gufatwa ku ngufu ni ikintu kibi kandi kirenze kuba kibi kuko kirimbura ubumuntu umuntu akabaho yumva ari ikindi kintu kubera gutereranywa kwangwa kudahabwa agaciro batitaye uko byakubayeho nta ushobora kukumva bamwe bafata umwanzuro wo kwiyahura abandi bakagereho bagafata umwanzuro wo kubaho bicuruza abandi bakabaho baranze imana bakanga n'abana n'ufitanye isano akibaza ngo niba imana ari imana ari urukundo kuko ishobora kwemera ko nk'ibi bimbaho birumvikana ko abantu benshi bafite ubwihebe burenze ku muntu ashobora kubitekereza ikibazo cy'amatsiko noneho abasambanirwa ku ngufu bagaterwa indwara zimwe zitanakira nabo mu batubwira ko babameze byombi birasa byaba guterwa indwara byaba guterwa inda byaba kwangirika uzi ko hari n'abantu bangijwe imyanya y'ibanga akaba hajojoba ku buryo adashobora kuzashaka ubuzima bwose kubera ko byamusigiye ingaruka atazakira ni nge nahereye ku marangamutima no mu mubiri bigira ingaruka mbi nyinshi kandi iyo amarangamutima apfuye reka nguhe nk'urugero urabona ko abadamu n'abakobwa n'abantu Imana yaremye neza kugira ngo bazane ubwiza baba bisekera basa neza ariko iyo uhuye n'umuntu yahuye n'icyo kibazo ushobora kwibaza niba ari umuntu cyangwa ari ikindi kintu ya marangamutima yo guseka kwishima bitagihari yego hari n'abantu bona bifata neza cyane atari uko bashaka gusa neza ahubwo ubona ari harafuka ikindi kintu agaseka adasetse ukabona afite igitwenge kitarenga hano ukabona yisiga ashaka guhisha ikindi kintu yambara kugira ngo hatagira ubirema rikabimubonye yego arashaka guhisha wa mubabaro uri hariya hanyuma iyo ageze ahantu noneho abawe akaba ari wenyine ahita yibwiza ukuri akavuga ati ndi mubi paste ari amarangamutima y'imbere apfa cyangwa se yangirika dufashe umuntu ugira ikintu uyagereranya nacyo gifatika cyangwa se kigaragara cy'umubabaro kugira ngo n'umuntu utari kubyumva neza ibyo bibera imbere yumva ko biba bifite uburemere bungana na cyangwa se bujya kuhwana na urakoze nta kintu na kimwe nzi ku isi na kimwe kingana n'umubabaro wo gufatwa ku ngufu kuko indi mibabaro wenda nk'ubu nshobora kugira umubabaro akaguruka akavaho ariko nzajya ncumbagirira kuri kamwe abantu bampe pole hanyuma ntangire ubuzima bukomeza uyu nabona n'isimburangingo byibuze ku buryo ibonwa n'abawe bahafi gusa ariko gufatwa ku ngufu nta kintu ki reka ntange nk'urugero rudahuye n'ibyo ubwo nagira ngo dufashe abantu kumva uburemere bw'icyo kintu icyo ari cyo niba hatabasha kuboneka ikigereranyo cyabyo nta kigereranyo na kimwe wabona kingana no gufatwa ku ngufu nta na kimwe nawe navuze ko birema umwijima mu muntu azagendana nawo ubuzima bwose
kandi bikaba akajya bisangiza abazabyara n'abamwegereye kuko reka nguhurugero hari abantu uzabona nk'abadamu ba developye amahane akaba ari umunyamujinya ukamusura muri biro aribwo bwa mbere nta handi hanakuzi ugiye kumwaka service ukabona ravuga nabi ku kigero umuntu wese wambaye ipantaro ahita mubona mishusho y'umuntu runaka yego hanyuma hari na nk'ubu hari ishira hamwe igitwa twikunde y'abagore rumba abagore babaho bagira ngo bafite allergie ku bagabo kubera ibibazo bahuye nabyo ni ibintu bitagereranywa none reka ntange urundi rugero rubidasa umugore yarongowe ari isugi nubwo yabatazi gukora ikindi kintu na kimwe gusa kuba yarihanganye akarinda arongogwa ari isugi bimuhishema rituma atavogegwa nanone bizana umubabaro uta uri ku kigero kiri hejuru cyane iyo uzi ko watakaje ubusugi utabigize mu ruhare ni impande ebyiri zidahura ni ikintu kibi gusa yego nka kuri yamwigeze gukomoza yuko afashwe ku ngufu akagira ibyago agasaminda kandi yahuye n'indwara itorero rishobora kumureka ariko yagize ibyago agasaminda itorero ryo nta idini reka mvuge idini nta excuse ibyo tuzabyiga ari kuri ku ruhande tubwire rero iyo itorero amatorero agakwiye ko bakora iki mu rwego rwo kurinda amarangamutima no kuyafasha kwakira byo tutabonye bidashoboka no gufasha abo bantu kubana na bya bintu bitakirwa mu mitekerereze no marangamutima ariko n'umwarimu uvuze kiri ukuri cy'idini n'itorero ntabwo mu itorero rya Kristo byari bikwiye kugenda gutyo nubwo byaba byashyitse yabigize mu ruhare agasambana agasama ntabwo reka dusubire inyuma ho gato uyu muntu yakoze icyaha ubwacu kirakomeretsa asanzwe yicira urubanza yego arumva ko ari mubi ntakwiriye kujya mu bantu pastor ariko ubwo ni kuri wa muntu ugifite umwuka wera ukomanga kuko ngira ngo niwe ubwo wigeze kutwibwira ko hari umuntu warabaye akahebwe n'iryo jwi rimukomanga ritakiri muri we rimubwira turaza kubireba ukuntu bigera igihe uko gutereranywa uko kwangwa bikagera igihe bikakurema kuba icyihebe buriya ntabwo nta muntu n'umupfuka ari icyihebe hari ukuntu amarangamutima aba yaragiye apfa gahoro gahoro bikagera igihe akavuga atumva ntacyo ndamira uyu muntu yatereranywe n'umuryango n'uwamuteye inda kwanza umuntu yamuteye inda nawe urumva ni aramwihakanye itorero riramuciye na sosiyete afashwe nk'igicibwa nyine uwo muntu noneho n'Imana nayibaye ikibazo kuko aravuga ati kuko Imana y'urukundo ishobora kwemera ko nk'ibi bimbaho uyu muntu abari mubi aba ibi bintu byose bimugira kuba mubi kurenza uko ushobora kubitekereza iyo atiyahuye abantu benshi bagerageza kwiyahura n'ibyo bibazo baba bahuye nabyo iyo atiyahuye abaho amarangamutima yarapfuye adaseka nta kintu kimunezeza noneho tugaruka kuri rya torero mwari muvuze niba itorero koko ryigisha urukundo rikaba rizi ko uyu mwana yatereranywe kuko yasamye inda bakaba bazi ko arimo konsa umwana iyo wonkeje umwana umutaha amarira musangira umubabaro ni nko kwanza igikomere cya mbere cyinjira uko inda yawe yasama uyu mwana uburyo yasamwe ni bubi bwinjiranye n'igikomere amezi icyenda ari mu nda uzandebere aba umugore ufite umugabo agasama nyuma y'amezi atatu gusa abamaze kugaragaza ko atwite kuko indi ifite umugabo yego ariko inda nka bene izo mvuga ari ndabyara imirimo yose ikomeje bimwe byo kugirire kwe agaseseme byo gutwarira ibyo ntibibaho kuri we ntibibaho kuko ni ikimwaro kuri we ni igitutsi noneho tekereza rero itorero ryakagombye kugufasha byibuze ngo riramire wa mwana utarabigizemo uruhare bagahita bagufata bakaguca ubwo babishe mwembi itorero nk'umubyeyi ishobora yagombye gukora bakagombye kumufasha uyu muntu kuva mu mwobo yaguyemo none iyo ufashe igikomere ukacongeraho ikindi arushaho gupfa
kandi ukabubice ubishe bombe sibo gusa uwishe nabazabyara nabazamukomokaho bizaburuhererekane rw'ibikomere Pastor Mushumba w'itorero udukurikiye rero within udukurikiye ashobora kuvuga ati urashaka guhindura uburyo bwo guhana cyangwa se bwo kushyira ku ruhande bwakizwe mu matorero kugira ngo abantu babereke ko bakoze ibyaha ubwo we ubisimbuze washyiraho ibihe urakoze n'ubundi urabizi ko idini ishiri cyaha imbere ntabwo rishiri imbabazi imbere nge ntekereza ko bibiri yavuga ngo muhuguzanye ubugwaneza utekereza ko uyu muntu yahuye n'ibi byago yagize ibi bibazo akerekwa urukundo mukamufasha kubanza kwakira ibazo byamubayeho hanyuma mukamufasha uburyo bwo gukira hanyuma mukamufasha kumwubakira indangagaciro kubaka indangagaciro kizatuma atongera kubigwamo mwaba mumufashije ibyo se birashoboka pastor icyo nicyo cyambere ngiye kubaza birashoboka ibyo nibyo byakagombye kuba bikogwa niba bidakogwa rero twikoreza abandi mitwaro tutakozaho intoke ahubwo ari ikibazo ngize twumvise amateka ko mu Rwanda rwo hambere iyo umukobwa yatwaraga inda bajyaga kumwohera niko byavugwaga uyu munsi sosiyete nyarwanda siko ibikora ariko amadini aracyabikora ubwo ubwo se teo buriya ntibabohera ahubwo mu bundi buryo iyo bakujugunyanze ubwo gukora amadini yakibikora uko kohera niko kubaho ubwo bahinduye uburyo ariko ngira ngo ni ariko teo ngiye ari ikintu kintangaza nacyo kidakwigwa mu maranga mutima iyo bohere umukobwa atwaye inda wayimuteye kuri ki batabohera reka nta numenye izina rye none se ubuho hahindutse iki kandi n'ubu ariko bimeze ikindi ni uko bohere uwo mukobwa noneho ntibibuke ko bohereye n'umwana kandi bavuga ko ariho bateza ikibazo mu gihugu icyo gihe none uyu munsi mu madini bisa naho ariho bisigaye kuko sosiyete yo isanzwe imeze nk'igenda ibyakira hari nashyizweho polisi zitandukanye zifasha abo bantu bitewe n'uburyo ibi ihe bigenda bimera ariko amatoro bona agituye ahandi hakeraho kohera abona atari ikibazo bohera mu buryo bugezweho ntabwo ngiye bene ibyo ntabwo bintungura kuko idini nyine niyo nuko arikora ariko Kristo Yesu suko akora ashobora kukwakira uri mubi ku kigero nk'ica Sauli akaguhindura Paulo ashobora kwakira umuntu uda ikintu kidafadika akakuremarema niba mwarasomye Yeremiya ayerekwa ku nzu y'umubumbyi icyo yariho arakora cyononekariye mu maboko ye hanyuma ibumba ntiyarita arongera ararikora abumbamo ikintu kimeze nk'uko ashaka Imana ifata umuntu yatawe yatereranywe hanyuma ikakurema mu ndi muntu ushobora kuzagira umumaro sosiyete mu gihe gikurikiyeho niba warasomye nanone aho Bibiliya ivuga kumugabo w'umuheti yateye inda umunyemo wabo ngira ngo Bibiliya iravuga ngo nasanze wigaragura mu ivata waratereranywe ndavuga ngo nubwo uri mu ivata ryawe ndavuze ngo baho ngira mubwire abantu badukurikiye muri sosiyete nyarwanda gufatwa ku ngufu ni ikintu kitavugwa ariko abadukurikiye bahuye n'iki kibazo ndabizi ko barimo kumva ururimi mvuga ibintu umwijima babitse muri bo badashobora hari abantu bafurwe ku ngufu badashobora kubibwira abagabo babo cyangwa se undi muntu wari we wese kubera ko yumva ari kwishira hanze ariko nanone hari abadukurikiye bubatse ingo bagifatwa ku ngufu mu buriri nabo bashakanye abo nabo bagenda n'undi mwijima umeze nka gucyo yumva umugabo atashaga hahamuka kubera ko arabizi kwigikurikiraho no kumufata ku ngufu kirango uwo mwijima ni nawe ukomeye kukoma mwarashakanye muvuga ko muzabana karamata uba witeguye kuzafatwa ku ngufu uramutse utabivuze kandi ari ngombwa ko nta nubwo ari ibyo gusa reka mvuge nibindi yenda navyo bitavugwa muri sosiyete kandi nzi bikogwa n'abantu bakora imibonano mpuza bitsina mu kibuno akabazi ko umugabo we yabibonye muri pornography cyangwa yabikuye aho yabaye kubera yatinzemo akiri umusore cyane hanyuma agahita byapirika ku mugore we kandi umugore agaceceka nta agaceceka ahubwo hari nabandi twumvise ningero zitangwa bagashaka abagore atari uko bakunze wenda barabatinganye kuko biravugwa ko biriho imyanya yagenwe Imana yagenye akayikoresha muri ubwo buryo bundi mwari muvuze yego abo bantu bo bazabaho batamu
ngewe ntekereza ko ni ibintu bibiri hakubaho ufite hamuka kubaho warahungabanye urugo waruvamo wamubwira ati ngo hayigiye cyo kwitekerezaho niba udashobora guhinduka ngo ukore ibintu uko Imana yabiremye nta mpamvu nta shaka wabukoze watangira ubuzima bwawe nyene nta shaka wabukoze kuko ndabizi neza uramutse upfuye uri muri ubwo buzima kujya mu ijuru byakugora kukubaho waranze Imana waranze n'abantu hari ubwawe hari giye wiyanga yego hari ubundi bwoko bwo gufata ku ngufu hari abantu mu miterere yabo banezezwa nuko abandi bababara no kuvuga ngo niba akoze imibonano mpuzabitsina n'umugore akora ku buryo umugore ababara akava amaraso cyangwa akarira akaba ari ndongo bishimira mu mubabaro w'abandi bena ubwoko bw'abantu bubaho abo bantu utekereza bariho kuri isi dutuye bariho akora imibonano mpuzabitsina n'umugore yamuziritse biba bimeze nko kubaga abo hari abantu babayeho mu ngo bizimeze gutyo kandi adafite umuntu n'umwe yabiganiriza akazabana ibintu bimeze bityo hari uburyo bwinshi bwo gufata ku ngufu ntabwo twashaka kuvuga kuri detail nagira mbabwira uyu munsi ko ni ikintu kimwe kidakwigwa mu marangamutima ukiri aho pasti hari abandi bafashwe ku ngufu basaminda noneho bazikuramo kuko ntiyari yiteguye kubyara uwo mwana none umunsi araryama ashobora kuba aryama akibuka uko byari bimeze cyangwa akibuka iyo senari uko yagenze amukuramo abantu badukurikiye bajye kuri Google barebe kuva itegeko ryemera abantu gukuramo inda ritowe inda zimaze gukurwamo mu buryo buzwi uko zingana birenze ni ikibazo kirenze uko umuntu ashobora kugitekereza nagira mbwira abantu badukurikiye baba ari abagore babana n'abagabo nabo batwite inda batazishaka bakazikuramo byaba ari abakobwa batwite mu buryo budateganyijwe bakazikuramo baba ari uburyo bwose wakoresha ngo wice bwose bugusigira ihungabana wowe ubwawe ni ikintu nacyo kidakwigwa mu marangamutima tuzabivuga yenda ku kwica ni bisiga ihungabana rirenze nakona kandi gace tuzaganira tuzareba kwica cyangwa se urupfu ukuntu nago rudakwigwa mu marangamutima abantu badukurikiye barafashwe ku ngufu bakwiye dukananga inama ubaye uri umukristo uzashaka umukansara ariko umukristo agufashe muri urwo rugendo rwo gukira tukira aho pasta w'umukristo kuki w'umukristo impamvu mvuga w'umukristo habaho kanseringi mu buryo bubiri hariho iri sekira ikurikije amahame ya siyansi iyo kanseringi ni nziza ishobora gutanga umusaruro ariko ku kigero nta kwizera ko ari ijana ku ijana kubera iki bakubwira amahame rimwe na rimwe uyakubwira hari ubwo na waba yaramunaniye akakubwira ukuntu wakuba ku rugo rwiza ugwe rwarasenyutse akakubwira ukuntu wakira wenda ingeso yo kwikinisha nawe abikora bene ibyo bintu nta kintu bizakumarira mu by'ukuri kuko hari n'igihe wenda nari bubigereho ariko reka mbivuge nonaha hari ubwo icyo gikomere imyuka mibi yihisha inyuma yabyo noneho ukazabaho utsikamiwe navuga yego bisaba ngo ukore urugendo rwo gukira kuzuye reka ntange mvuge n'ikindi ibikomere bitavuwe hari ubwo bikoresha umuntu ibyaha buriya abakobwa benshi bicuruza abahungu benshi bagiye mu biyobyabwenge ntabwo ari amahitamo yabo akenshi aba yarahuye n'ikintu kibi kiremereye kirimo gufatwa ku ngufu cyangwa se amakimbirane y'iwabo cyangwa ikintu kiremereye hanyuma agahita ashaka ubuhungiro mu muziki mu biyobyabwenge mu busambanyi akahora yambaye masque wagira ngo niwe ariko afite ibintu ashaka guhisha arashaka kwibagiza ibyamubayeho iyo mvuga rero kanseringi ariko ivanze n'agakiza nuko ubanza gukira icyaha hanyuma ugakira amarangamutima akomeretse hanyuma bikaza mu gice cyitwa umubiri kuruta gusa kwakira amahame ya siyansi nayo ni meza ariko ntibyuzuye iyo bitarimwo guhura na Yesu
kuko Yesu niwe mukiza. Amen. Yesaya 61 haravuga ngo yaje kuvura imvune z'umutima. Okay, hari ikindi kibazo kibaho nko muri genocide ari abantu bafashwe ku ngufu babyara n'abana. Bo birakomeye bimera nk'ibikomeye kuko na SNRJ igeze kugerageza kudiringa n'icyo kibazo ngirango byigeze kubaho ariko sinzi umwanzuro aho byaje kurangirira. Nigeze no kujya numva Kanoni Antoine Rutayisira kivuga bati ko muvuga ariko ntimuvuge kuri abo bana bavutse muri ubwo buryo. Uyu munsi wewe akaba yarakize anameze neza pe. Ariko akavuga ati mumbare simure na wa mwana. Yongize crise simure na wa mwana. Ubwo mvuzaho muri genocide kuko byo byari indengakamera. Ariko uyu munsi ari n'undi wafashwe ku ngufu umwana wagize imyaka 5. Iwabo baramuhungishije ntarongera guhura n'umwana. Ntazi naho araheruka mu byara. Nazo ko bimeze uwo muntu nubwo muri kumubwira gutyo bizagenda gute uyu munsi urakoze nge abo bantu uvuze impura nabo nahuye nabo nange ni kimwe mu bintu byangoye mu buzima abana bavutse muri genocide bakaba baravutse mu gufatwa ku ngufu akaba temewe mu muryango wabo wa mama no kwase se akaba tanamuzi abo bana byarangoye kubona ishomba kubona ishomba babwira byarangoye barahungabanye ku kigero nabyo bidakwigwamo mu maranga mutima gusa yashoboye guhura na Yesu yashoboye kumuremera umuryango kuko mu isengesho rya data wa twese haravuga ngo data wa twese uri mu ijuru ni data w'abakire n'abakene wabize n'abatarize wabamenye base n'abataramenye base yashoboye kwakira data wa twese nka papa ashobora kukuremera undi muryango ukabaho ufiringa papa wumva unezerewe nuko wakiriye papa wa twese hanyuma akakuremera ubundi buzima hanyuma abantu babyaye abana bagahita bahungisha umwana wabo bakamutandukanya n'umwana sinzi warabyaye ukabuza isano riri hagati y'umwana na nyina reka ndeke kuvuga nase umwana na nyina iryo sano rirakomeye ku buryo nubwo yaba yabyara umwana ufite ibindi bibazo akomeza kumuha agaciro kugeza ku mwuka wa nyuma uwo mwana azahumeka iyo batandukanyije rero icyambere uba wikunze ariko nanone ubuhemukiye amaranga mutima y'umwana wawe kuko isano ryo nta nubwo yaje muri Amerika umwana agasigara hano iryo sano ntirizigera rivaho iri sano rero rimwongerera ihungabana buri munsi ibyo wamuha n'ibyamunezeza imyambaro myiza wamuha ntiyamunezeza kiretse arebye umwana we ahubwo ukwiye kumenya ko umwana atabigize mu ruhare kuvuka kwe nta ruhare rurimo kandi yumva ikintu gitangaje abantu benshi bakomeye ku isi n'abantu bavutse mu buryo nk'ubwo bwose burimo gutereranywa butarimo kwitabwaho hari ukuntu Imana iba mu ruhande rw'abarengana iteka rero ntekereza ko natwe dufite umutima w'ubumana tukwiye kuba mu ku ruhande ngo abo bantu tukabafasha kubaho be nibyo ubukoreye umugisha muri uku gufatwa ku ngufu nka kimwe mu bice dufashe bya byinshi tuzaganiraho iyo bidakwirwa mu maranga mutima y'umuntu bivuga ngo umuntu uri kubishyiramo abameze nk'uri gutsindagira ameze nk'uri kubishyiramo ku ngufu nubwo nta mwanya byagenewe mu maranga mutima y'umuntu paste umuntu dukurikiye ngindagira ngo mufashe kumenya uko ibyo ashobora gukora kwaba gukora cyangwa kuvuga ashobora gukora ntamenye ko ari gutsindagira ayo maranga aziri gubitsindagira mu maranga mutima atabizi bimufasha kuza kumenya ngo buri gihe ndi gukora iki mba ndi kwihemukira ndi kubitsindagira mu maranga mutima nyamara bidakwiriye gukwirwa bidashobora kwirwa urabona iyo umuntu ahuye na shock iremereye nka be niyi icya mbere ukora ni uguhakana kandi ukabihakana byabaye hanyuma umuco wacu uhita ugusimbukijwa bavuga ati komera akuntu bahita bagushaka inzira ya bugufi yo kugera ku gisubizo yenda nubwo tuzabigarukaho ku rupfu yenda umuntu apfushije ubwo no gufatwa ku ngufu nabyo tubifate nk'urupfu rwo mu bundi buryo bw'amarangamutima umuntu apfushije umugabo barakubwira ati nturize abana gerageza ukomere w'umugabo umuntu yimetirije cyane mu gushingura niwe tuvuga ko ari umuntu w'umugabo ariko arize umuntu biriya abantu bose nibamara gutaha nyuma y'ukwezi abiri uzajya ugwara umutwe udakira ibitotsi bizabura uzajya wikanga amajwi ya wapfuye wumva ari usuhuje igifu kizakujya bizagaruka ari ukubura ibitotsi
hari n'umuntu ugira amaranga mutima akomeretsa gahita byimba akaba munini cyane cyangwa akananuka ijuru rimwe twaganira ambira ati nabimenye kubera ko buri kintu cyose nateruraga mu ntoki cyarancikaga kikagwa ejo azaba susumira hari ibintu byinshi umubabaro wose utavuwe urica kanseri nyinshi iri kwica abantu iryanye na bene ibyo muri siyanse kuri ubu bemera ko 50% y'ingwara abantu bagwaye siyanye n'umutima ukomeretse rero iyo umuntu agerageza kubihata ngo byinjizemo bidakwigwamo yitegure ko izo ngaruka zose zizamubaho yari umuntu umwe twabanye tujyama yagize ikibazo mu gitondo tukongera guhura nta gasatsi k'umukara na kamwe afite umusatsi wose wabaye imvi yari umujene ariko yahuye n'ikintu kidakwigwamo igihe cyose uhata ibintu bidakwigwamo hari ingaruka zizakubaho noneho ikibi cyane ku mukristo nuko bishobora kugukoresha ibyaha urugero iyo umuntu atabonye urukundo rwa papa rumukobwa agerageza gukundana n'abahungu kugira ngo ashake kuwasimbura papa mu buzima bwe yaguye kuri babi birumvikana ikizavamo iyo umuntu atabonye urukundo rwa mama rumuhungu hari ubwo yakundana n'abakobwa ashake kuwakuzuza ya vide navyo bishobora kumujyana mu ngeso atashakaga abantu bagendera mu bigare akenshi abashaka kumva afite agaciro kangwa urugero nta bantu urabona kuri stati no kuri profile adashiraho ifoto yashiraho iyo umukobwa mwiza ari kuko nyene ashobora kuba we isura ye yakuze bayinenga naho ifite icize cyangwa hari ibyo yabwiwe kuri iyo adashaka ko aka akitirira umuntu runaka ni uko kumva ucishwe bugufi uri munsi ahantu akenshi biterwa n'umutima ukomeretse rero si byiza ko winjiza ibintu bidakwigwamo ku ngufu bizakuzanira ibyaha cyangwa bizakuzanira indwara mbese magambo make bizakuganisha ku rupfu dusoza rero watubwiye ko biremo umwijima inyuma basi umwijima ushobora kubona umucyo yego gute ari jambo rimwe nkunda kuri Yesu aravuga ngo umuco waviriye mu mwijima Yohana igice cya mbere iyo tuvuze umwijima ntabwo ari umwijima w'ibyaha gusa ahubwo harimo n'umwijima w'amarangamutima akomeretse harimo n'umwijima waho twavukiye n'ubuzima twabayeho enda tuzabigeraho iyo urebye nk'abantu baba munsi y'ubutayu bwa Sahara n'ahantu haba hari umwijima uteye ubwoba ibibazo byinshi bikomeye biba munsi y'ubutayu bwa Sahara aho hantu naho hakwiye umuco uvira mu mwijima dukwiye kumwakira muri ibyo bice byombi agakiza kuzuye gashobora kugukiza umwijima w'ibyaha kagukiza amarangamutima akomeretse bikagera n'inyuma mu mubiri niyo nkuru nziza y'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana amen murakoze cyane Dominique yarabivuze ko turimo dusoza ariko hari n'umuntu uvuga ati ko namwakiriye se kwasenga kongerageza n'amasengesho akayakora nabatijwe wavuga ati mwakire Yesu akumva iyo ni inkuru ishaje kuri we wamubwira gute none se reka nkubaze Theo tubaye abanyakuri ubugindera ku bitaro by'abantu babana n'ubugwayi bwo mu mutwe ntiwasanga ari abakristo benshi cyane babatijwe ubusi wawa nta basore benshi barimbye muri korale n'abana ba pastor bariyo yego bariyo none se kuki bagiyeyo kandi barakijijwe icyo ni ikibazo nyine igisubizo ni kimwe nuko dukwiye kwakira Yesu mu mwuzuro mu bice bitatu umwuka ubugingo n'umubiri ibintu byose ubitse wabuze ubwira bizakugiraho ingaruka zirimo n'ikibazo cyo mu mutwe ukwiye kushaka uburyo ubisohora nanone nsubiremo ntuzabivugira ahabonetse hose ukwiye gushaka umuntu ukijijwe urabona ibihugu biteye imbere buri wese aba afite umukansara we yego twebwe hano ntibishoboka biragoye ariko shaka umuntu ukijijwe wera imbuto uzi ijambo ry'Imana ugira ibanga ibyo uvuze ntahandi uzabisanga ugufitiye umwanya yagendana nawe urugendo rwo gukira kuko ibintu byakubayeho mu myaka 30 ntibizakira mu mwaka umwe hanyuma wasangiza amarangamutima yawe kuko umubabaro usangiye uragabanuka n'ibyishimo bisangiye bibiriyongera uwo muntu ni umusangiza ubuzima bwawe uzaba urihura buhoka
ariko igihe cyose ubibitse ni bizakugiraho ingaruka zose twavuze. Yes, reka tubashimire cyane ku bw'iki kiganiro. Turatekereza kubwo no muzindi session abantu bazakurikira bazagubwa neza cyane. Dushimire cyane Pastor wafashe umwanya akawuduha, ndetse tunashimire Dominique kuri Sinai TV, dushimire nanjye nyine nishimire kuri Nkunda Gospel, tunashimire Elise ku Gakiza TV. Imana ibahe umugisha mwese. Reka dusabe n'undi pastor gusoza dusengera. Data mu izina rya Yesu, mu byakuzanye harimo kuvura imvune z'umutima. Turasenze ngo ubuntu bw'Imana bubane natwe. Badukurikiye barahuye n'ibi bibazo, ubashoboze gukira no kubohoka no kubasha kuvuga ibyababayeho, kandi mu buryo bwiza ubakize ubabohore. Turagushimiye kuri umukiza w'amarangamutima yacu. Nta nubwo udukiza gusa, n'ibyapfuye ushobora kongera kubirema bikabaho, umuntu akaba afite umunezero wuzuye, akabasha kunezererwa agakiza kawe. Bana natwe kubw'ineza yawe mu izina rya Yesu. Amen.